twajyaga dusesera muri Senyenge yahitwa kwa Leonardo. Ubwo rero uwakunda kunyambutsa ni mushiki wanjye Liliane. Niwe wajya gukunda kunshisha muri izo Senyenge. Ya twabaye Ndibuka ko aho nari ndyamye ngiye kubona mbona ni ukuvuga ngo ahantu hose haratitira. Uzarebe nk'iyo ikintu kije kigatitiza ibintu. Ni ukuvuga ngo abantu babaye nk'abataye ubwenge. Njyewe kuko nta ninzi ibyo ari byo nararyamye mbona ahantu hose habaye itaka. Ni ukuvuga ngo cyakubise ndyamye. Ubwo hari hejuru y'umukingo ahantu ninjiye mu cyumba ntari mbizi. Ndebye nkoze ku ishuka mbona ishuka yose ibaye umutuku. Ubumva rero niho bari babazingiyemo. Ubwo ni ukuvuga ngo nibwo naje gutangira gukurura ko noneho Liliane ntari bumubone. Reka tubasuhuze abakunzi ba Yago TV Show, twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza, twihanganije ndetse dufata mu mugongo abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi 94. Turi kumwe na Eric Sekamana Rui, ni umusore warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, yayirokotse afite imyaka 5, agiye kutuganiriza byinshi. Uyu munsi ni umusore wiyubatse, ni umusore uriho, ni umusore ukomeye. Hari ibyo yibuka, ntabwo byose byibuka ijana ku ijana, ariko hari ibyo yibuka. Reka twakire kuri Yago TV Show Sekamana. Murakoze Yago. Komera cyane mu bihe nk'ibi ngibi, twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi 94. Ni ibihe bigoye cyane, ariko tugerageza kubibamo no kugira ngo Abanyarwanda ndetse n'isi, urubyiruko, abakiri bato bamenye ko Jenoside yakorewe Abatutsi yabayeho, abayipfobya bafite impamvu zabo, ariko kandi natwe turiho kugira ngo tubereke ukuri, tubereke ibyabaye, amarorero gabaye mu gihugu cyacu. Turakwakiriye rero, turifuza kumenya byinshi. Warokotse ute? Mwari abana bangahe mu rugo? Mwarokokeye hehe? Dusangize ubwo buzima. Murakoze cyane. Amazina yanjye ni Sekamana Eric Dwi, nk'uko yavuze. Jyewe narokokeye munsi ya San Famille mu Kiyovu. Yego. Urimo kuvuga ngo abantu bahazi ni hano muri Nyarugenge. Nari ubundi yari hagati y'imyaka 5 n'itandatu. Hari ibyo ngenda nibukamo bikeya. Mu rugo twari abana batanu, ariko hakazamo n'abafamilie baba bari ku mpande zombi, haba kwa papa cyangwa mama. Ariko twari benshi, twageraga nko muri 13. Twari abantu benshi baba mu nzu imwe. Icyo nibuka mu minsi ya mbere icyo gihe ni uko kera habaga video mu rugo. Ubundi najyaga nkunda kubona abantu baje ari benshi, baje kureba video nk'ibisanzwe. Video gute? Ushatse kuvuga iki? Video twaraturunaga. Ubona abantu bahaze hariya munsi ya San Famille twaraturunaga. Ni ukuvuga ngo abantu bakimara gusa bavuga ko indege ya Habyarimana yaguye, urumva ubwo nabyumvaga ariko ntazi ibyo ari byo neza. Ntabwo nongeye kubona abantu benshi baza kureba iyo videwo. Batubuza kujya ku muhanda, urumva n'abatureraga bavuga ati wenda ikigendanye n'umutekano si kizima. Yego. Ubwo icyo gihe wabanaga n'ababyeyi, papa na mama? Nabanaga n'ababyeyi, papa na mama. Icyo nibuka kindi ni uko natangiye kubona bamwe mu bavandimwe baza mu rugo basa nk'abahunga, batangira kuvuga ko bagomba kuzinga ibintu bahunga. Uwitwa Liliane nkeka ko ari we wabaga ahari, mushiki wanjye mukuru niwe wabaga ahari umeze nk'ari in charge nanjye. Niwe wabaga gusa nk'ari kunterura nk'iyo hazaga nk'igitero mu rugo, cyangwa ari nk'abandi bantu ubona batazi. Habaga hari nk'itsinda rya bakuru banjye bareba ku muhanda, haba hari nk'abantu bagiye kuza bakabwira abari mu rugo. Ufite yabaga ari ishene y'abantu uburyo bafatanya. Ikindi kintu numva naba nibuka, hari nijoro n'amajoro akurikiranye ageze nko mu majoro nk'atanu, twajyaga dusesera
muri Senyenge yahitwa kwa Leonard. Kwa Leonard bara abaturanyi niho twajyaga tujya kwihisha. Ofite abantu bahigwaga se cyangwa abo bashakishaga hari ahantu abantu bajyaga baza ariko ahandi bakahareka bitewe nuko wenda bavuga ko bo batabahiga ubwo ndi kuvuga ku ruhande hari wenda rw'abatutsi no kuvuga ngo twaseseraga muri Senyenge nijoro mu masaa 9 saa 10 mu bicuku biri kuniha nibyo numva nibuka bya hafi twararaga muri korodoro yo ku mugabo witwa Leonard n'inzu twari dukurikiranyemo ubwo rero wakunda kunyambutsa ni mushiki wanjye Liliane niwe wajya gukunda kunshisha muri zo Senyenge ya twabaye aho no kuvuga ngo iminsi uko ihita ibintu byarushagaho kuba bibi hari ubwo najyaga n'ubu ntinyibishirira arwo najyaga n'uburu mutwe nkabona amasasa arimo araca mu kirere cyangwa cyabaye nk'umutuku no kuvuga ngo nta giti na kimwe ubwo ari n'amashusho ndi kugenda nkurura mu bwenge bwanjye nta giti na kimwe narebaga haba za Kimihurura Kacyiru Gisozi n'amazu menshi yari yatangiye kugwa hasi ibyo bintu nibyo ari ama image ngenda nkurura rero hari ubwo bavuze yuko tugomba guhunga nta muturage ugomba gusigara mu nzu zabo ubwo nibwo twahunze turagenda tugera za Gikondo ubwo twaganaga jare hari nibwo nibyo numva nibuka ariko mbere yo guhunga nibuka neza hari abajyaga baza mu rugo nka gutyo ubwo musaza se cyangwa umuryango wacu ukabaha amafaranga baje kubica bikaba ngombwa ko na mama bamuhisha ko ubundi rumvaga ahantu abantu bajyaga basabana ari abenshi bari baziranye na muzehe bikaba ngombwa ko abacururutsa bamwe na bamwe akabaha ibiryo akabaha amafaranga ubwo munsi abantu bakaba bararutambutse nyine ariko bigeze nko mu maro 30 ntago nzaho stream yavuye stream ishobora kuba yaravuye ntago mbyibuka ko nari ndyamye ngiye kubona mbona no kuvuga ngo ahantu hose haratitira uzarebe nk'iyo ikintu kije kigatitiza ibintu no kuvuga ngo abantu babaye nk'abataye ubwenge ngiye kuko nta ninzi byari byo nararyamye mbona ahantu hose habaye itaka no kuvuga ngo cyakubise ndyamye ubwo hari hejuru y'umukingo ahantu abo bantu bajyaga basoroma ibintu by'ubwatsi ubwo mushiki wanjye yari amasoroma ibintu by'ubwatsi byo guha inkwavu ubwo yari amaze kundyamisha ko twese twari tuhicaye nkeka ko ni bombe ni stream sinzi icyo ari cyo cyaje kigakubita cyahasize n'umwobo n'igiti cyagihari cy'avoka kiracika ariko ibasataguramo ibice abantu bose bari baraho ni ukuvuga ngo yamuciyemo ibice ibihimba byose n'uwo bari kumwe witwa Angelique ni ukuvuga ngo njyewe naryamye ubwo ninde uvuze yaciyemo ibice Liliane ariwe mushiki wawe uwo twakurikiranaga ni ukuvuga ngo yari kumwe n'uwitwa Angelique ni umwana w'umuturanyi nawe wabaga mu manex hanyuma ndibuka ko nabyutse ndabaza ngo arihe barambwira ngo yagiye ku isoko yagiye ibintu byo guhaha ariko bamishaga ko yapfuye ariko noneho nza kujya mu cyumba bari bamuzingiyemo yari mu ishashi mu ishuka ubona habazengurukijeho n'ishashi kuko urumva umuntu yari yashwanyaguritse hanyuma wasanze ari ugaruka cyangwa se ubyutse mbyutse wasanze ari Liliane wapfuye n'uwo Angelique abandi mu rugo bagihari abandi bagihari kuko urumva stream ikimara gukubita cyangwa se bomb bari kubaza ko abantu bose bahari barabaza bati se Eric wari he bati Eric Liliane yamuryamishije wari mu cyumba turi kumureba baraza nkareba nkabona ahantu hose habaye itaka nuko ngo nta muntu washaka kureba undi ngo amumenye nuko uvuga ngo naraje mbajije Liliane hari bamwira ko yagiye ari buze kugaruka umva nk'umwana nyine barabimuhishaga ariko kubera ya mayeri hariyo mu bwana
yo kureba n'amafilime ninjiye mu cyumba ntari mbizi ndebye nkoze kwishuka mbona ishuka yose ibaye mutuku ubumva rero ntiho bari babazingiyemo bari bubashyinguri buri buke bwaho ubwo ni ukuvuga ngo nibwo naje gutangira gukurura ko noneho Liliane ntari bumubone nabaye nsa nk'uhindutse ariko kubera cya kintu cyo kuba ukiri mutoya utaragira ubwenge bwibutsa sinabyitaho ariko noneho tuje guhunga nibwo naje kubaza nise Liliane ari bati Liliane turamubona imbere umva bari bakibimpisha ariko ntarabimenya neza no kuvuga ngo urumva sinongeye kumubona hari akantu kameze nk'umwirongi yajyaga akunda kuvuza niko nibuka nabonye muka gaseke ubona kari kadoze bya Kinyarwanda ndagafata naragahunganye sinzi nshaka kuba naragataye ariko kuva nibutse ko ntakimubona kare nkaba nikabona ko yakunze kuba gafite numva ko adahari ubwo rero naje kongera kubitekerezaho nkuze cyangwa se nduhungutse urumva twarahunze twaraye nko kuri jari turagaruka ariko ubwo hagataho najyaga numva bamwe muri bakuru banje cyangwa abandi bantu bakavuga ngo baritegura kujya mu nkotanyi ariko ngo wabimenyaga uwo bamenyaga wese ko yitegura baramufataga bakamwica urumva ntawashoboraga kujya mu nkotanyi nkeka ko nanjye ahubwo wenda nari umwana ariko iyo nza kuba ndi umusore nka gutya nari kwikorera ibishoboka byose nkabijyamo nyuma yo gusobanukirwa amateka no kubina ibintu byose bimeze nari kuzijyamo urumva ko twari twatewe hari ibigenda bizamo gahoro gahoro nyuma mu maro 30 ubwo ndi kwihuta mu maro 30 baje kuvuga ngo duhungire Saint Famille famille yange iravuga ati Saint Famille nago byoroshye kuko abantu bagiye hafi ya bose bishwe yego hafi y'abantu benshi benshi cyane Saint Famille byari ibintu bitoroshye cyane ku bwanjye nkumva ari ikintu nta nubwo navuga ngo ni ikintu buri wese agomba gukora ni inshingano ya buri wese kwibuka no gukomera reba nawe ku nshuro ya 29 ndumva ari ubwa mbere ahari naba mfashe ya mbere gutya nkabiganiriza urubyiruko nkabiganiriza urubyiruko bagenzi banjye kuri kamera havuga wa mugani w'abayobozi batandukanye bakomeje kudushishikariza kwibuka n'ubuzima ni ibintu bikwiye bya buri munyarwanda by'umwihariko none urubyiruko twebwe batoya ikindi kintu numva nibuka nuko twaraye kuri jari ubwo nuko ngo bwake tugaruka ikindi kintu nongeye kumva nuko inkotanyi zari zaje none abantu bari kuvuga ngo namahire bamwe na bamwe bacaga mu ngo bareba abameze neza bakabahumuriza uretse Liliane ubwo umuryango wose muracyari kumwe oya hari n'uwitwa Placide we ntabwo twara mu buzi ntabwo tuzi aho yaguye kuko ni mu makuru twaje gushakisha nta kintu twigeze tubona Liliane ariko we yarashyinguwe Liliane yarashyinguwe ari mu rwibutso rwa Nyanza Kicukiro ya Nyanza naje kurokoka gute rero ni ukuvuga ngo tujya jari nibwo twaje kugaruka urumva ayo ma image niyo nzi n'amakuru numva na abakuru mu muryango twaje kugaruka urumva mu maro 30 inkotanyi zari zatangiye kugera muri Kigali mu duce tumwe na tumwe uwahungukaga baramuhumurizaga bati subira mu buzima bwawe yego wihangane ukomere ubundi bakomeje urugamba icyo igihe nongeye gutekereza ibigendanye na genocide ni muri 1998 ndi kumva ko inkotanyi zakomezanyije interahamwe muri Congo hakajya haza rimwe na rimwe abacengezi ibintu nk'ibyo ngibyo nabwo bagarutse kwica nabwo bagarutse kwica bari basigaye ubundi ntangira kumva gacaca yabaye
na nibyo bintu ahanini nzi navuga nibuka nyuma umubyeyi ababyeyi babaganiriza kuva icyo gihe kugeza amagingo yangaya uko byamera kose noneho genocide yakorewe abatutsi urayumva neza uyu munsi ugiye nko kwisobanura bitewe nibyo wabonye mu gihe gito wari ukiri umwana birumvikana ko ari memoire zimwe na zimwe utabona utibuka ariko nkiyo nko kuvuga uti bibiri muri 98 nibwo noneho natangiye kumenya icyo genocide aricyo genocide yakorewe abatutsi aricyo uyu munsi wasobanura gute uyu munsi nasobanura yuko yari politique mbi yari iriho bacengejemo urubyiruko bakumvisha abantu ko batandukanye abantu bavuga ururimi rumwe bari basanzwe basangira babana bakabumvisha ko batandukanye kandi ntabyita ko ntaho bihuriye nasobanura urubyiruko ko bakwiye kubigira ibyabo ni ukuvuga ngo buri muntu akumva ko ari ibyo atari uko agomba gutegereza umunsi w'icyunamo kugira ngo yibuke ahubwo akaba ari ikintu nawe ubwe muri we yumva ko ari inshingano ye nta nubwo ari ikintu bamusaba ni inshingano ye agomba gukora ndetse agaharanira gutera imbere kwiyubaka ndetse akamenya nayo mateka ko ariyo agomba no gushingiraho bimutera nabyita nka morale yo gukora cyane cyane nk'iyo ndimo ndareba nyakubahwa wacu Perezida Paul Kagame buri jambo cyangwa buri speech yose avuze nta iyo ubashe gusesengura ibintu ari kuvuga kuko akenshi umuntu umwumva bari umuhanga agiye niko mbibona kuko hari umwumva akavuga ati ibintu ntago byoroshye ariko ni wa muntu ikintu cyose arahadokinga avuga ngo afitemo ikintu afitemo ya esprit itaruha ni ukuvuga ngo iyo avuze ati amahirwe ari hano muyakurikire kubwe uba ugomba kuyabona kandi ni ukuvuga ngo bikorwa n'umuhanga bigashyirwamo ingufu n'umuhanga iyo mbonye akenshi ibiganiro akora nita kugira niyo ryaba ari ijambo rimwe nkarikuramo nicyo kintu umva nasobanurira urubyiruko se cyangwa nicyo kintu nagerageza kubaherezamo ubusobanuro bagakurikira ama ibintu nk'ibyo ngibyo akenshi ni ukuvuga ngo niho bazakuramo ni ukuvuga ngo ubwiyubake cyangwa gukomera kuko urumva we yarabanje arakomera ajya ku rugamba urumva we ari kuvuga ikintu yakoze yego bigatuma nabo bagerageza gutera intambwe bagatera imbere mu bikorwa bigiye bitandukanye nk'ibyo turimo umunsi wa none ari ibikorwa by'ubuhanzi ndetse ari iby'ubukorikori dukora umuntu azamuka mu buryo butandukanye yego uyu munsi rero Eric ni umusore warokotse genocide yakorewe abatutsi kuko byari gushoboka ko kiriya gihe wari gupfa nawe n'umuryango wawe ugashira ni Imana yabarinze ni inkotanyi zakoze iyo bwabaga zinjira mu mujyi wa Kigali zirokora abari basigaye abagerageje kwihisha abagera mu Rwanda uyu impamvu yo zinjira mu mujyi wa Kigali nuko icyo gihe ayo matariki bavuze hari amatariki zinjiye mu Rwanda hari none hari mbere hari n'amatariki none zagendaga zinjira mu duce zikaba hari itariki runaka zinjiye i Kigali hakaba hari itariki zinjiye muri za Gikongoro aho ngaho zinjiye hehe hakaba hari amatariki zinjiriye mu Bugesera ahatikiriye abantu hakaba hari amatariki zinjiriye mu Kibeho aho hose n'ahantu hagiye hagwa umubare uri hejuru w'abatutsi urumva rero ntabwo itariki zinjiriye i Kigali ariyo tariki zinjiriye mu Bugesera ntabwo amatariki ahuye uyu munsi rero urubyiruko urabona rwitwara gute by'umwihariko tugeze mu gihe cyo kwibuka ese urubyiruko rukwiye kwiga amateka gute kugira ngo rurinde ibyagezweho niba uyu munsi dushaka kubona umuntu wafunzwe azira ingengabitekerezo ya genocide aho nabonye urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha ari rwo RIB rwateye muri yombi umugabo wavuze ngo ubu ngubu twongeye kubona nta waducika nta mututsi none waducika byongeye rugakubita bati umututsi arahigwa sha noneho bano basigaye nta kintu waducika ukumva umuntu afite iyo myumvire imeze gutyo reka ntangire n'abakomeza kana nkomeza abanyarwanda muri rusange bitewe n'imyumvire yacu
y'urubyiruko urubyiruko rw'iki gihe uko mbibona barasirimutse ni abantu bari kugerageza gukoresha za mbuga nkoranyambaga abantu bari gucaho bayipfobya ni nayo mpamvu byanteye morale yo kuza ahangaha noneho natwe dukoresha za mbuga nkoranyambaga dushimangira genocide yakorewe abatutsi muri 1994 ni ukuvuga ngo reka ntangire mbakomeza mvuga ngo ubu ntibyakunda sinzi niba warabonye ijambo ni Kensi Kensi niwe wabajije Perezida wa Repubulika Paul Kagame amubaza ko tugomba kwitegura intambara yego aramubwira ati twiteguye kera atu rwose genda usase uryame ngira ngo iyo iryo jambo mwarabibonye n'ubu ngubu rero nangireka nkomeza abanyarwanda twose dusase turyame nta n'ikibazo gihari ubu ntibyakongera kuba ni ukuvuga ngo ubutumwa urabishingira kuki kandi hari urubyiruko ubona ko rwo ruri mu murongo w'abapfobya genocide ntago ari bose ni ukuvuga ngo ikintu nshingiraho kirya gihe wenda wabonye abagiye barokora inkotanyi zagiye zirokora abantu mu buryo bumwe ubundi bazaga ari 15 nk'ubuhamya nabonye bw'uwitwa Mwarimu Grace ndetse na Masengo bakubwira ko abantu baje kubohoza abari muri Sainte Famille baranota neza 15 ubu rero inkotanyi ni nyinshi natwe turizo ubundi umunyarwanda udakotana namubwira nti ntago uraba umunyarwanda undi wuzuye rero ahantu mbishingira ubu noneho inkotanyi zabaye nyinshi ntago byakunda urumva niba twarashoboye se cyangwa niba inkotanyi zarashoboye abantu ziri hanze y'igihugu zikinjira ubu noneho ari nabake noneho ari nabake ni ukuvuga ngo ubu noneho turi mu gihugu ntago byashoboka kandi nkeka ko noneho abanyarwanda bamaze kuba umwe ubumwe n'ubwiyunge niyo gahunda ihari kandi imaze gufata intera buri gihe uko nkurikiranye haba mu nkengero z'umujyi wa Kigali abaturage n'abatareba izo social media n'abatitabira wenda izi televiziyo mora arabiye irabaganiriza ukabona ko bemeye kubabarira bemeye kuvugisha ukuri abakoze genocide ubona ko hari imihindagurikire urumva ikintu nk'iki cyabaye nk'igenocide nk'iyi ntiyabura ifite igisigi ariko nkeka ko iri kugenda iranduka yewe niyo shusho mbiboneramo niyo shusho mbiboneramo kandi niba kwihagarika byarashobotse ndetse bakabuza kwihorera umva icyo kintu ukuntu gikomeye bakanagerageza gusobanurira buri muntu wahemukiye undi akanasaba imbabazi urumva rero kwigarura ntabwo bishoboka njye niho hantu mbona mbishingira wenda nkubwiye nk'izo ngero runaka nzi ariko hari uburyo bwinshi bw'ingabo zacu zitakemera ko igaruka bwinshi cyane rwose yego uyu munsi rero Louis yiyubatse gute kugira ngo urubyiruko rumukurikiye bavuge bati nubwo Louis imyaka 5 yari afite genocide yakorewe abatutsi iba uyu munsi ntabwo yaheranywe no kumva ko akiri inyuma ahubwo yiteje imbere uyu munsi ariho kandi arimo arakomeza n'urubyiruko ubu ngubu nkirangiza amashuri nabanje gukoreraho abantu mu buryo busanzwe ibigo nagiye nkorera nshinzwe marketing yego biza kurangira ntangiye kwikorera ku giti cyanjye niho natangiriye gufungura kaosh biza kudakunda neza njya muri furnitures ariko ibyo byose nabifatanyaga n'ubuhanzi bwanjye bwo kumurika imideli yego ni ukuvuga ngo ibyo ninjiyemo byo gukora furnitures zo mu nzu ateliye nziza ndi no gutegura hariho na n'ifoto nziza ndi gutegura yerekana uburyo inkotanyi zatabaye ndetse na Louis Lusuza uriho niwe jyewe hariho na mushiki wanjye uburyo yari arimo aranshikisha mu buryo bwa senyenge iyo atelier ikora ibintu nk'ibyo urumva habamo hazamo design hazamo fashion ukuntu iza biriho na Perezida Paul Kagame uburyo Perezida wa Repubulika uburyo ari mu nama bari gutegura uburyo bazatera iyo tablo izaba biri kubigaragaza na atelier iri gukora ibintu bigiye bitandukanye twatangiye no gukora amasoko amwe n'amwe
harimo ibyo tukiubaka na nagira arangira yego neza ariko nimara kurangira neza izaba ari nziza urumva hariho nurundi rubyiruko bagenzi banje mpimirimo harimo nibigo bimwe na bimwe tugenda dukorana hari nka Camp Kigali hari na Marriott Hotel hari biganire turi gukoranamo uburyo bw'imikoranirane bw'izo furnitures urumva nagerageje gushyiramo ingufu sinahagaze ibyo ari byo byose iyo atelier ni yuzura tuzagusura niyo tableau yuzuye tuzagusura twerekane ubutwari bw'inkotanyi ndetse ni n'uburyo umupango wapanzwe kugira ngo uyu munsi tube turi mu gihugu gifite amahoro igihugu kizira amacakubiri igihugu cy'ubumwe n'ubwiyunge niba uyu munsi ushobora gutwara imodoka ukava ikigali ukagihuye nta muntu ukubajije ngo uri umuhutu uri umututsi uri umutwa uri iki niba uyu munsi ushobora kugenda saa cyenda z'ijoro mu muhanda wiyambariye akayekuteri kawe urimo gukora gasiporo ukanyura ku bapolisi ntagire umupolisi guhagarika ngo akubaze ngo urava he urajya he urinde uri mwene nde ibyo ari byo byose amahoro dufite uyu munsi tuyakesha inkotanyi tuyakesha ubuyobozi buriho ari nabyo numva dukwiye kurinda cyane urubyiruko niba dufite amahoro ni iki twakora ngo tuyagumane ni ukurinda uko byamera kose turarinda iki se turarinda abashaka kudusubiza inyuma abadusubiza inyuma se baradusubiza hehe baradusubiza muri genocide yakorewe abatutsi ni nk'uko uyu munsi His Excellency yavuga ngo kubera ko inkotanyi zafashe igihugu noneho natwe tugiye kwihorera dushake uwitwa umuhutu wese ahanari tumwice byatanga iki se ntacyo iyo iyo yaba ari ya politique n'ubundi sa nk'iyari iriho yego ntacyo byaba bihinduka tugana ku musozo rero ngewe ngushimire kutigeze ucibwe intege n'amateka ngushimire kutigeze wumva ko birangiye aho gukumva kuko yego gukora kuko icyo ni igihango ufitanye n'igihugu niba igihugu cyaraguhaye amahoro gira ni igihango nawe cyo kurinda ya mahoro kurinda amahoro ni ryarese ni igihe urimo gukora ni igihe urimo gutanga akazi ku rundi rubyiruko ni igihe urimo kubwira abakugaragiye uti mureke dukore dukore mureke twiteze imbere mushimire cyane ubundi butumwa waba ufite wabutambutsa hanyuma ngakomeza imiryango yarokotse genocide yakorewe abatutsi babwira ngo mukomere mutwaze gitwari kubaho kwanyu nibwo butwari bw'igihugu cy'u Rwanda nanone kandi nibwo butwari bwacu nibwo butwari bw'ejo hazaza mushimire cyane agushe ntabwo ikintu numvaga ndi bwongereho nshimangira neza kurinda usugire na ukita bw'igihugu cyacu hari ikintu nimaze kubona gisa nk'icyafashe intera na buri munyarwanda wese ahari arakizi ufungura ama social media cyangwa wareba ama televiziyo runaka ugasanga umuntu yafashe umuhoro yishundi biracyarimo biragaragara mu nce zimwe na zimwe wenda sanga ari ibyawe ndi wahuza uvuga uti hari urubyiruko rukibikora ngewe hari ikintu natekereje ku bwanjye ariko ndavuga ni twagiye inzobere zikagisesengura numva habaho ikintu cyo guca umuhoro nk'uko ubona nta muntu ushobora kumusangana intwaro ngubu ntibyakunda niyo wabona yitunze byaba bifite ibisobanuro bihagije bagaca umuhoro doaze bagahera ku midugudu iki kintu numva niba naki kwagi cyaba ari igitekerezo tuzashyikiriza aba ubwo ni abadepite se ni inzego z'umutekano ari ribuse tukavuga tuti umuntu uzajya wenda unagikoresha ni umuntu uzajya wagiye kubisabira uburenganzira ku murenge ahari ko musaba bikorohera cyangwa se bikagora wa muntu ushobora gufata umuhoro akaba yagenda akica umuntu mu buryo bumworoheye ubwo wenda uti se hari n'abavuga bati we ni imihoro isanzwe ikora akazi gasanzwe ka kubuzima bw'abanyarwanda niba ari uko ninjiye mu mwuga wa gifundi mbona hari imashini nyinshi zishobora gukoreshwa hatema ibiti akaba arizo baha umwanya kurenza uko umuhoro kuko n'ubundi umuhoro uratema utema igiti ukamara amasaha abiri ukigitema ariko umuntu ufite imashini no mu minota itanu aba yasoje nkeka ko icyo kintu njyewe numva mu buryo bwo gushimangira kurinda umutekano se cyangwa kuba twarinda abanyarwanda iki kintu nibasanga ari cyo bazagishyigikire baca imihoro nk'uko bagiye bakura ibisasu nyuma ya jenoside byagiye byangiza abantu bigashira numva icyo kintu gishobora gushimangira umutekano abantu bakabaho mu mudendezo nkanarasoza
nkomeza abanyarwanda muri rusange gukomera nibwo butwari kandi kwiyubaka ni intero bigomba guhoraho ngomba guhoraho nibyo bizadukomeza ndetse turebere ku batubanje se cyangwa ku ntwari zabanje gukomera ubu zirakomeye cyane niko nabyita kandi nakarusho mamenya ko natwe tubari inyuma ndangiza mbashimira sinzi niba nkeka ko ubutumwa bwose mukuru w'igihugu mugeraho urumva nimba isaha ndi gusesengura se cyangwa ndi kumva uburyo noneho yari arimo arategura umugambi wo kuza kudutabara twe twari bibondo no kuvuga ngo izina ry'iyo tablo mpamya ko ashobora kuzajyamo ndacyarishakira izina rizaba rikomeye reka nkubwire ngo kuraje mu kazi kandi wakoze cyane mwakoze cyane yagoye.